nko muri new navuga he nko muri tuvuge Ontario Nova Scotia Manitoba urumva izo ntara izo districts zo cyangwa ikuntu hari abayivuga the province biratandukanye ariko njye bikangisha ikintu kuko hari ukuntu uvugana n'umuntu uva nko muri Nigeria ntagari kuvugana n'umuntu uva nko mu Rwanda hari gihe uhamagara abantu banaryamye ariko mugatera ibipara bakaganiriza hari gihe uhamagara abantu ntibashake telefone bakayifata bakayikupa byabagara kubahamagara mu biki ni ugukora za survey service mpavuye ubwo amashuri yaramaze nkaho icyo gihe amashuri na njyewe nahise nyahagarika nakomeje muri university nandi mu kwiga business ariko njye nkumva ko cyangwa ku ruhande muri university ndahagarika nyuma tuvuga y'umwaka n'igice ariko mbere ko nyahagarikana nabashe kugera mu bijya Japan bama scholarship yo kujya muri Japan muri sama Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza aho dukije ku Isimbi TV nizera yuko meze neza kandi uri muragira ibihe byiza niba bitameze neza ukabufungiye video aho irereye hose ku isi ndakugira ngo komera ihangane niba bitameze neza nonaha ejo bizamera neza hanyuma nsuhuza abantu bari mu bihugu bitandukanye muri Amerika mu bice bitandukanye bya Amerika yepfo ni ya ruguru hanyuma mu Burayi bwose Asia Afrika mu bice bitandukanye East Africa by'umwihariko hanyuma nkaza hano Kigali namwe nkabaye kaza ku biganiro byacu ubundi tugata twakira umutumirwa turi kumwe nawe meze neza cyane murakoze kuba murakoze kuba mwampaye uyu mwanya w'ukunyakira hano ahangaha kuri Isimbi TV yego tugiye kwakira uyu muntu ni mushya kuri iyi kamera ariko arababwira ibintu byinshi byiza abafitiye benshi muraza kubikuraho inspiration mu mwagira ibyo mutegura mu buzima bwanyu ni umu diaspora ni umunyarwanda uba muri diaspora hari abantu benshi cyane baba muri Canada aba muri Canada by'umwihariko araza kutubwira umujyi abamo atubwira ukuntu ubuzima bumeze yaje mu Rwanda nyuma y'igihe kinini atahari araza kutubwira byinshi dusangize urugendo rwe adusangize business akora hano mu Rwanda ku buryo nizeye neza ko biri bugende neza batangira wibwira abantu bakamenya ninde turi kumwe by'umwihariko bio yawe ngufi mu buryo bushoboka cyane okay murakoze nanone ngewe nitwa Shima Sharire nkaba ntuye mu mujyi wa Vancouver muri Canada ubu nkaba nagarutse mu Rwanda nubwo ibihe turimo bitoroshye ngewe rero muri make ya mu Rwanda nari mpari kugeza muri 94 muri bihe muri genocide yakorewe abatutsi akaba ari cyo gihe nahavuye ngana muri Canada wavuye mu Rwanda icyo gihe tujye muri Canada muri make yego hari indi nzira banaciyemo ariko nahise njya muri Canada nuko rero nari maze imyaka 24 nongera kugaruka hano mu 2018 numva nicyo nababwira kuri jye uri muntu ki umuntu tujye kuganira nawe ni muntu ki bo ni kibazo kitoroshye gusa ariko nabwiye ndi umuntu ki ndi umuntu bwa mbere na mbere ndi umunyarwanda ukunda u Rwanda nkaba ndi umuntu ukunda gutembera isi nagiye mu bihugu byinshi nagize imana agiye gutembera nko mu Buyapani mu bintu byose mvuga muzajya mwumvamo Ubuyapani kuko ni igihugu nabonyemo inspiration nyinshi cyane ukuntu batekereza n'ukuntu igihugu cyateye imbere nkaba nkunda gusoma ibitabo cyane ndi umuntu ukunda gusoma kugira ngo ibintu ntazimbi menye ikindi kintu nkaba nkunda umukuru w'igihugu cyacu cyane iyo nagiye nkurikira amadiskuri nagiye mbonamo nka message ikaba ahubwo ari nayo mu mpamvu numva naratangiye imishinga yose ndimo kubera ko mu madiskuri yose numva yagiye aduha twega abanyarwanda yaratubwira ati ni mugire ikintu mwakugezaho ni mukundi igihugu cyanyu ikindi kintu nkunda nkunda gukora cyane abanzi bazi ko ndyama nk'amasaha nk'atatu se ubundi andi masaha mba ndi mu kazi cyane yego
mwabyumvise mu buryo buvunaguye nuwo nguwo gusa kwivuga biragora na wa mugani akunda gusoma mwabyumvise byinshi yagezageje kubisobanura ni nawe washinze ikigo kitwa za niheza cyangwa za niheza gikorera hano mu Rwanda araza kutubwiraho nyuma reka tubanze twumve mu byukuri urugendo rwe uko byagenze ava hano mu Rwanda kugeza ageze muri Canada hanyuma kamara imyaka 24 atagarutse mu Rwanda twumve cyabaye hanyuma tuza no kuza kugera ahantu turi bumve uburyo yaje gushora imari mu Rwanda urugendo rwawe kuva mu Rwanda kugera muri Canada kugeza ugiye kwatura rwagenze rute rwari rurerure cyane kubera ko navuye hano sije imyaka 16 navuga ko ndetse muri icyo gihe narokotse genocide ndibuka hariya mu gakinjiro niho hantu nabonye ibintu byanteye ubwoba cyane ni naho nahise nibwira nindamuka nta kintu kimbayeho nkagera ahantu hari umutuzo ubwo nzaba ndaho hari ibintu ubona wenda bikaguha an image you know igusigaranamo so nta kintu cyabaye ariko mu kugenda focus yanjye yari yuko ngenda nanone kubera ko njyewe ndi genyine ababyeyi banjye bashaze kera dufite tuvuge nka mukuru wanjye namusheki wanjye ariko ndi mfubye so kubera ko ndi genyine rero ubwo aho ngiye noneho nagiye ngera ariho muri Canada ariko naho nabaye mu mijyi myinshi ubona mba muri Vancouver ariko nabanje kuba ahandi hose no kuvuga ngo mu mutwe wanjye naravuga nti reka ndebe na 19 ngeze muri Canada ubumva ko urugendo rwanjye rwafashe imyaka 3 ikintu ngiyewe donc ngiyewe nifuzaga gukora ni ukwiga no gukora ubwo mu Rwanda wahavanwe nande ni ibihe bikomeye navuga ko akenshi narahivanye ariko hari n'abandi bamfashije kugira ngo mbashe kugera aho ngaho nyine nagiye ingera nuko ariko hari byinshi byabaye muri ibihe utaba tuvuge wenda unibuka kuko shoke uba baraciye mu nini ariko evacuation zarabaga noneho ngiye mu kugera muri Canada rero urumva ko focus yanjye yari kwiga no gukora tuvuga imyaka 24 abantu benshi bumva ko ari myinshi ariko hari igihe kubera ibyo bihe uba warabayemo iyo myaka 24 ngiye abatuvuge ngiye wenda navuga ko wenda nakumva ko wenda ari wenda nk'imisi 3 yatambutse kubera ko ni nkaho ubuzima bwawe mu mitekerezo yawe ubabwo ameze nkaho nyine bwahagaze hanyuma wakongera gufungura amaso ukavuga uti iwacu nuko nabivuga ni myinshi ariko ntago ari myinshi ubwo ugeze muri Canada reka twumve wenda ahantu washyikiye kuko atubwiye ko wabaye mu bice bitandukanye bya Canada ni uwuhe mujyi cyangwa nakahe gace washyikiyemo muri Canada hanyuma twumve mu minsi ya mbere y'ubuzima bwawe uhunze igihugu cyawe koko benshi nyine barokotse bagize ibyo bikomere bituma bumva u Rwanda bagomba kurujya kure cyangwa se hakaba n'izindi mpamvu zituma bajya hanze y'igihugu by'umwihariko kugezeyo mu minsi ya mbere ubuzima bwa kugendekeye gute washyikiye he cyane rwose hari ikintu ngira ngo mvuge ntago navuga ko ntahunze igihugu cyanjye ariko ni ukuvuga ngo kubera ibyo bihe bibi ntabwo umuntu yahoraga arimo gutinda kuri byinshi uwavuga uti ndarokotse reka ngende ariko nanone ndi umwana ndi genyine nta babyeyi banjye turi kumwe nuko ugashaka inzira nanone imico gihe mva hano navugaga gusa igifaransa icyongereza nakize nyuma ubwo nabyongera muri Canada nagiye kuba ahantu bita muri Halifax so Canada murayize ni ndende cyane abayize so nahereye muri Halifax nukuvuga muri East nuko mvuye muri Halifax njya kuba muri Montreal waho ukigerayo wakoze ubuzima bwa kugendekeye gute aho ngaho nari ndi mu kwiga nari ndi gushaka ubuzima ikintu ngiye nkunda gukora ikintu nkunda cyane mu buzima bwanjye ni ugukora nicyo kintu nshira imbere ya bintu byose so nari ndimo gushaka ubuzima gukora no kwiga mvuye muri Montreal njya kuba muri Ottawa noneho mvuye muri Ottawa noneho sinzi ukuntu namenye Vancouver ndavuga ngo reka njye kuba
aho ngaho muri Vancouver uko nkunda kuba hafi y'amazi cyane rero muri Vancouver niho nyine namaze nahageze mu 2023 se ubwo niho ndi kuva icyo gihe na akazi you know no gukora kugeza iki gihe kuva noneho narageze hano mu 2018 noneho igitekerezo cyaza ni heza kiraza za ni heza ariko nayo yatangiye ari ni heza ntabwo izina ndimo gutekereza umushinga wariza ni heza nuko twagiye kwandikisha company dusanga ni heza ntabwo ihari mu gutekereza za ni heza byari nko mu byari kare hari iwacu nabitekereje nka saa 9 za mu gitondo na ndimo gutekereza amazina menshi na you know iyi company nayiha ariko ikintu ngiye nari nzi nuko iyi company nzayiha izina ryo mu Kinyarwanda kuko akenshi iyo urimo gutekereza company cyane cyane ngiye uba hariya muri Canada iyi company izabifite iyi company izagera ahantu hose kintu nakwita tuvuge an international company uba uvuga ati niriha nindamuka mpa izina ry'icyongereza bizoroshye kugira ngo company yange kugira ngo iyi company yange imenyekane ahantu hose ariko ngiye nkavuga ni kugira ngo company izabe yacu twebwe abanyarwanda abanyafurika se igomba kugira izina ryo mu Kinyarwanda zani heza rero company mu buryo burambuye company yitwa murakaza neza ni heza iwacu mu Rwanda nuko amazina yacu ni maremare company turaje tuyigereho ugeze muri Vancouver ni nabwo navuga ngo nkuko bisobanuye wende watangiye ubuzima kuvanga ugiye gutangira kubaho no gupanga ikintu ibintu bizagenda mu buzima bwawe wakoze ibiki imirimo wakoze kugira ngo uze no kugera kuri iki gitekerezo hanyuma unatubwiriremo impamvu wamaze imyaka 24 utaza mu Rwanda okay nakoze ibiki mbe ngera mfite imyaka 19 nahise njya kurangiza amashuri yisumbuye high school kuko nahageze mu kwezi kwa 11 ubwo nari narataye tuvuge nk'imyaka 2 ndanabyibuka ngerayo systeme ntago yari imeze nk'iyo ngewe Shima nize ubwo niba baratangiye mu kwezi kwa 9 ngiye nageze mu kwezi kwa 11 so muri ubwo ndagenda iyi nkuru tuko ni imwe nyine ingumamo noneho nyuma y'ukwezi ibizamini biraza ndabikora amanota yose aza ari meza cyane ntabwo nigeze nibagirwa ko icyo gihe umudirekteri w'umuzungu yarampamagaye arambwira ati ntabwo nari nzi ko abanyafurika bazi ubwenge bigeze ahangaha njye ndavuga ni oya nuko gusa ndiga ibintu nkabikurikira nkagira amanota meza ariko ndabona n'ikintu cyamutangaje cyane ariko nkaba mbivuga kubera ko kubera ibintu byabaye nka Black Lives Matter bigerekana ko hari ukuntu batatwumva neza mu gukora natangiye gukora muri Tim Hortons na ahantu bagurisha ikawa kuko iyo ugeze mu gihugu utangira wiga utuntu twose so muri Tim Hortons ndabivuga no muri zani heza bakwigisha tuvuge nka customer service cyangwa nka customer care kuno muyita hano ukuntu wakira abakiriya ukuntu bavugisha niki naho ngaho natangira nge numvaga mu nzira mu kazi kanje ntago nagombaga kwihuta kuko hari byinshi ngewe nagombaga kwiga kumugira rero ndimo kwiga ukora nk'ubu tuvuge nk'ubu part time job kugira ngo ugende ubasha kuriha amashuri yawe ariko unakora muri secondaire wari warize ibijyanye no kugurisha service oya muri secondaire ubundi ntangira kwiga ibukava ahubwo nari narize literere ibyo ngiye nari nibyo ngiye ndari ndimo yego hanyuma muri Canada ho ntabwo bagira ibintu biga sibyo ko amakuru nafashe cyane ni nk'imibare n'indimi ibyo ngiye nahise mfata so muri Tim Hortons aho nari ndi ubwo nahise noneho ntekereza ukuntu nabona akandi kazi kanteza imbere ariko nkaba nzi ko ntago nari mfite experience zose muri icyo gihe noneho ni ukuvuga ngo niba ndi mu ishuri naratangiye ahantu ndimo kugurisha ikawa reka noneho ndebe ukuntu najya tuvuge ahandi hantu nko muri tuvuge an office job kugira ngo mbyoroshye kuko naho kugira ngo noneho niga ibindi bintu ngire ubundi bumenyi ubwo hari umugabo bazaga gufata icyayi icyo gihe ndamubwira ni nitwa Shima amaze umwaka ndimo gukora ibi
ndifuza ko nazanga kurana namwe icyo gihe we yari supervisor muri call center nashaka kujya muri call center kuko icyongereza cyane ntago cyari gikomeye cyane muri call center uvugana n'abantu muri Canada yose ukoresheje icyongereza numvaga hariho nagomba kujya kugira ngo mbashe kugira communication skills zihambaye mbashe kuvuga kugira mbashe kwiga icyongereza neza ubwo niho nahise mbasha kujya nkoresheje network kuko ntabwo ugera ahantu wenyine uganiriza abantu nkoresha iyo network no kuvugana n'abantu no kumenya abantu uwo mugabo ariko nabwo byaciye mu buryo bigomba gucamo an interview se niki ndabitsinda ndakomeza aho ngani ho narindi noneho njya muri call center kiko kitumanaho cyangwa tuvuge nahamagaraga abantu byari ahubwo byari bisekeje ariko kiza cyo muri call center ni ukuvuga ngo Canada ninini ni ukuvuga ngo ubwo njyewe navuganaga n'abantu bari muri Canada yose urumva abari muri Montreal byatumye menya igihugu n'umuco nkamenya ahubwo n'abakanadiye bose kuko abakanadiye bose si basa nta nubwo bose bava no mu bihugu bimwe n'abariyo tuvuge no muri diaspora y'abanyafurika nabo ntago bava ahantu hose ni ukuvuga ngo niba mpagaye umwe uri nko muri tuvuge nko muri new navuga he nko muri tuvuge Ontario Nova Scotia Manitoba urumva izo ntara izo district zose cyangwa ikuntu hari abayivuga the province biratandukanye ariko njye bikangisha ikintu kuko hari ukuntu uvugana n'umuntu uva nko muri Nigeria ntago ari kuvugana n'umuntu uva nko mu Rwanda hari igihe uhamagara abantu banaryamye ariko mu gatera ibipara bakaguganiriza hari igihe uhamagara abantu ntibashake telefone bakayifata bakayikupa byabagara kubahamagara mu biki ni ugukora za survey service ariko ngiye narabikunze cyane kuko byatumaga usoma tuvuge hari ijambo njyewe byangoye cyane ntangiye kwiga icyongereza subscription subscription byangoye cyane aba what hari amagambo ugenda ubasha kuvuga n'ukuntu uvuga ibyo ngibyo byangoye ariko ngubu ndarivuga mpavuye ubwo amashuri yaramaze nkaho icyo gihe amashuri na njyewe nahise nyahagarika ntabwo nakomeje muri university nari ndimo kwiga business ariko njye nkumva ko cyangwa ku ruhande muri university ndahagarika nyuma tuvuga y'umwaka n'igice ariko mbere ko nyahagarikana nabashe kugera mu bijya Japan bamaye scholarship yo kujya muri Japan muri sama ubwo nkaba naramaze amezi ane ndimo kwiga umuco ndimo no kwiga ikiyapani ubuzi ni ikiyapani ndacyumva kurusha uko nkivuga tuvuge ubwo nahari ku mu Yapani ni ahantu hanyeretse indi shusho y'isi muri byinshi mu guhagarika amashuri yanjye or to drop out as they say haba Bill Gates nuko kwiga ni byiza ababyeyi banjye nabo ni abantu bize bari barize muri icyo gihe cyabo usibye ko njyewe nibwira ko ubumenyi bwinshi ni wowe ugomba gushaka ukuntu wabwiha niyo uri mu ishuri ukiga ukagira amanota meza ariko ugomba kugerageza ugasoma ugashaka ubundi bumenyi amashuri ataguha icyo gihe ariko focus yanjye ari kugenda ngakora kuko nari mfite izindi nshingano zisaba yuko ngomba kugenda ngakora ariko none nkumva ko muri Canada niyo wakwiga iyo udafite experience niyo waba ufite PhD n'iki niyo mpamvu hari abantu benshi bagerayo bavuye mu bihugu byose bitandukanye batabasha kubona akazi ufite impapuro ariko nta experience ufite impapuro ariko ntabwo zihari yego ubwo rero ndagenda ndakora muri za networking zanjye ngende umuntu iyo ngiyewe niyemeje ikintu ndagenda ngakomanga hano ubungubu ntago wabikora ariko kera wagendaga ukajya nko ku biro ugakomanga uti nditwa Shima ukabaza resume zawe wenda kuvuga ati soka ntago tugushaka cyangwa ukagutega amatwi ubwo nahise njye gukorera company bita Bell ikaba ari ya company ya telecommunication muri Canada so niho aho ngaho niho nyine ngiye niho ngiye nahise njya nimutse njya gukorera bank Royal Bank of Canada mpamara igihe
ntavuye njya gukorera CMHC ikaba ari company y'igihugu ifasha abantu mu bijyanye no kubona za mortgage z'inzu ni ukuvuga ngo batangamo insurance okay naho narahakoze nyuma yaho ndava njya gukora muri ahondi muri BC housing nayo ikaba ari company ariko yo ni ya province ntabwo ari igihugu federally nayo ikaba ikiza cyayo nuko ifasha abantu badafite ubushobozi bwo kugura inzu cyangwa bwo kuriha rent so cyangwa abantu baba wenda tuvuge wenda nyine nko ku muhanda so nukuvuga ngo ikintu kijyanye no gufasha abantu ni ikintu nkunda cyane kuko nanjye nzi ko naciye mu ngorane nyinshi aho ngaho muri ibyo bigo wagiye uca bwana Shima ntabwo bagusabaga impapuro ko bavuze ko badropinze out ntabwo twumvise ahantu bakomereje ntabwo basabaga impapuro kubera ko nzi kwisobanura ariko nanone resume uko ugenda uyubaka niba bagiye bakayisoma bakaguhamagara noneho ni ukuvuga ko bazaguha an interview iyo bampaye rero icyo kintu iyo chance yo gukora an interview urisobanura bakubaza ibibazo ukaba ibisubizo byatambuka bigatambuka ntabwo nigeze ngira ibibazo aho ngaho kuko mbasha kwisobanura nkabwira ukuntu mbitekereza n'ukuntu nzakora imirimo Shima umunyarwanda washinze zani heza mukanya turaje tuyisobanure twumve noneho impamvu wamaze imyaka 24 utaratekereza kuza mu Rwanda cyangwa utaraza mu Rwanda byagenze bite Shima nkuko nababwiye iyo myaka 24 kuri giye bimeze nkaho ari iminsi impamvu nuko niba ngeze muri Canada niyo naba nkunda igihugu cyacu ariko hari ikintu mugomba kumva ntabwo njyewe navukiye mu Rwanda navukiye muri Congo Kinshasa so ibyo ngibyo ni ngombwa kuko u Rwanda narumenye afite imyaka 8 hanyuma genocide iraba ubwo urumva ko ntago nagize mpaba ntago nahavukiye urumva ko no kugenda navuga ko ndi nk'umunomad umuntu ugenda yego ariko ikintu nahise menya iyo ugeze muri Canada kugira ngo ubashe kuba adaptable ntabwo waba urimo gutekereza byinshi usize inyuma ugomba kugerageza ukajya muri iyo system ukayimenya kuko nanone igihe nikigera iwanyu bakagukenera ntago uzabagirira akamaro waragiye hose ugomba kugira ubwo bumenyi rero bufata igihe kugira ngo ubumenye ntago ari ikintu kizafata iminsi cyangwa iki so ariko nanone kubera ko njye ntavukiye hano n'iki n'ukuntu nahavuye nanone ubwo urumva ko iyo minsi njyewe iyo myaka ni iminsi kuri jyewe ariko u Rwanda narakomeje kurukunda niyo mpamvu na perezida amadiskuru yose yavugaga ndayakurikira ndayazi ariko nk'ukuntu tuvuga mu cyongereza the time was not right yet I was not ready ntabwo ntahabwo njyewe kubera ibintu nabonye mu bihe bibi ntabwo numvaga ko the time was there yet no I had to be ready nagombaga kuba ndi ahantu mvuga nti okay noneho nazi wacu noneho ariko imyaka iratambuka ariko kuri njye nkaho ari iminsi okay muri Vancouver haba abanyarwanda benshi murangana gute abanyarwanda batuye muri Vancouver hanyuma twumve noneho intera iri hagati ya Kigali na Vancouver abanyarwanda benshi yego bavuze sahubwo abirabura ahubwo mvuga abanyarwanda abanyarwanda batangiye kuba benshi abatangiye kuba benshi duko mugira community irahari yes community irahari turaganira inshuti zose muri Vancouver ndabasuhuza arahari benshi ndabizi yego so batangiye kuba benshi ntago mbere bari benshi ariko batangiye kuba benshi nabyo ni byiza kubera ko turicara tukaganira tuvuge nanjye mbere ko nza ahangaha mu Rwanda nk'umuhungu witwa Fred niwe nyine uwo muhungu twaganiriye cyane kugira ngo ambashe ikinyarwanda mwumva nacyo akimfashemo uwo kinyarwanda zangiye kukivuga ukivuga mu Rwanda mwara kivugaga cyangwa avuga igifaransa gusa igifaransa cyane ikinyarwanda si cyane ikinyarwanda kari gake ikinyarwanda cyari gake cyane ubwo wakigiye muri Canada
Nara ikinyarwanda narakigishije hari ikintu nari nkizi kubera ko mu muryango wanjye barakivugaga ariko twavugaga igifaransa cyane ariko hari ikintu nakomeje gusoma cyangwa no kureba Isimbi n'iki kugera ngo kigende kirimo kugaruka buhoro buhoro urakivuga neza rwose abantu muri diaspora mujye mukomeza mukundi ikinyarwanda ntimukibagirwe ubwo mugira nka club yo kuvugamo ikinyarwanda kugira ngo mutaza kukibagirwa kuko nge numva bamwe bagaruka hano bavuga ko bibagora kukivuga yes you know ni wowe nuburwo rukundo afite igihugu cyacu nubwo ntari ndi hano imyaka 24 nakomeje gukunda igihugu cyacu izo club ndumva zizaza ariko byose bitangira kuri wowe ni wowe ugomba kwifuza kumenya ikinyarwanda kuko niba ntibeshye 2 years ago abumvaga ikinyarwanda cyanjye barambwiraga ati uvuga ikinyarwanda nk'abanyamerika b'abazungu ni gutyo bambwiraga ubu ngubu ntago nzahantu kigeze yego baraza kuguhama no tawakubwira ko kingana hanyuma gutere ko haje shima nakubaje intere iri hagati ya Vancouver na Kigali kuko wanakoze urugendo ejo bundi uzahana Kigali ugaruka mu Rwanda ukoze intere ingana gute intera ndo wakoresheje reka wavoresha amasaha angahe kuva ndumva yarageze nko kuri 50 amasaha 50 yego uva Vancouver z'i Kigali yego wakoze wavuye ko kangahe navuye yo ubwo mvayo indege nayifashe itariki 10 ubwo hari kuwa gatandatu ubwo ariko hano muri amasaha 9 imbere ubwo muri covid rero kugira ngo ubone indege ikujyana ahantu njya cyane cyane uvuye muri Vancouver ni ibintu deja na mbere ya covid inzira yari ndende ndabiza ariko nta kibazo birashoboka indege byose birashoboka ahubwo Rwanda ya ndumva bari bafite project yo gutangira kubaza indege muri New York nibyo bizaba ari byiza cyane muri America ni byiza cyane cyane rwose yes uko Rwanda yagende gera ahantu hose ndumva bazatangira kujya muri London nanone so no nuvuga ngo kuko indege zose igihugu byose biracyafunze nta indege zose zirimo gukora so ni ukuvuga ngo nabashe kubona indege imvana yengeza muri London ariko muri London mpamara nk'amasaha 10 ndindiriye ubwo urugendo ni amasaha 10 kugerayo babaye 20 yego noneho ubwo kuva muri London ujya muri Kenya ubwo nandi masaha nk'8 ubwo na 28 ahubwo nari nkabije noneho muri Kenya nawe nari mpari nk'amasaha 10 noneho no kuza hano ni isaha imwe ngo ni nka 30 na ariko iza 50 nazo zibaho hari igihe uva nk'aho ngaho London ukajya nko muri Doha hanyuma ukajya nko muri Kenya hanyuma ugakomeza ya nuko reka twumve umuntu wagize igitekerezo cyitwa za niheza cyangwa za niheza cyaje gite niba mbyibuka neza ni icyo gihe yari niheza ndumva narindi igicumbi muri 2019 inshuro ya kabiri nganutse hano hari ukuntu nari mpagaze ku musozi ndimo kureba igihugu cyacu ndavuga ni niheza ariko nanone ndimo kubitekerezaho ngeze hano nifuzaga ko na yuko u Rwanda rwacu niba ngiye kureba nka company barunyereka mu buryo namenya umuco nabo turi kuko niba ndi hanze muri diaspora muri America iburaya hanose ngera no mu Japan iyo abantu bavuze u Rwanda benshi bumva ingagi nabyo ni byiza ariko nanone u Rwanda ngiyewe nakomeje kwibuka niyo najyaga tuvuge nk'umuntara you know ugiye tuvuge nk'ahantu ukarya ibiryo byacu bya kera gutyo cyangwa ukajya kureba inka noneho ngarutse na hano ngabwa urwo Rwanda numva rwangumyemo abo turi none nizihe company kugira ngo nyine ukabihuza n'urwo Rwanda rwacu ari rwiza ukavuga uti ni hehe nabona ko kantu nyine uwo mwihariko ibyo bintu ntibiboneke naho ngaho navuga ko igitekerezo you know cyaje ubwo zani heza mukora ibiki service mugurisha cyangwa mutanga ku banyarwanda n'abanyamahanga n'izi cyane
abanyarwanda cyane n'abanyamahanga ngo twebwe imbere yuko na covid itangira twatekereza abanyarwanda abari hano n'abari hanze so muri services zacu dutanga no gutembereza abantu yego tuvuge nk'abari hanze ikintu twabashije gukora twebwe navuga ko kiri kuri twebwe umwihariko wacu nuko icara tugatekereza ni gute twakwereka abantu ukuntu tubivuga muri slogan yacu mu maso yacu so na mbere ya covid twatekereje nka tuvuge nkumbuye wacu niba uri muri diaspora nkumbuye wacu irahari noneho tukwereka ku Rwanda wakumbuye niba uri muri diaspora udaheruka hano nkanje umva ibyo wabukumbuye byose hari ukuntu nanjye nyine wagarutse 2024 mba ndimo kubitekereza ariko none niba uri no mu Rwanda nanone dufite Kigali yacu dufite sura handi aho ngaho abantu bose barwa tese shima ngiye mbi Kigali ndayize nakubwira ni urayize se bambwiye ngo ndayize ndavuga ni wari wajya kubumba Kigali batirekada nabyo byashoboka kuko ibintu byose dukora twebwe tuba turi tuba turimo kwifuza kwerekana ibibera hano bitagaragara cyane kandi tukaba nanone twifuza kujya muri community y'abanyarwanda and so on kandi kindi kiza muri za niheza dufite n'urubyiruko nicyo kintu nabonye nanone ngarutse hano na nabashije kubona ukuntu urubyiruko rw'abanyarwanda niba ntibeshye urubyiruko ni 70% rwa population ariko nabonye ubushake babafite n'ubumenyi muri byinshi kino navuga wenda nko mu cyongereza nka tuvuge nka nakwita the potential so iyo muri za niheza rero itsinda ryaza niheza abenshi ni urubyiruko kereka ngewe bita muzehe ariko nanjye ndumva ariko abenshi ni urubyiruko kandi ni byiza barakora cyane kandi nanumva ko muri izo serivisi zose dutanga harimo ikintu gisase kuko nuru abenshi babuse nyuma ya 1994 aso hari ukuntu batekereza uru Rwanda rushyashya rwacu turimo ubu ngubu Shima yego turimo turavuga u Rwanda ariko noneho reka nkubaze kuri Vancouver ku muntu utarahagera kugira ngo umubwire Vancouver na hantu hameze hate umuco waho mu magambo make na hantu hameze hate ku muntu utarahagera yahumva ate mubanye mute hagati y'aba nabizina igihugu kibamo abantu baturutse mu bihugu bitandukanye abavuka muri Canada ni bake sinzi niba banahari bimeze gute ahantu tuye muri Vancouver muri Vancouver ibiki byihariye biryo mu muco bidasanzwe yego muri Vancouver ababa muri Canada ikintu bahazi nuko harahenda cyane harahenda cyane amazi yo muri Vancouver arahenda cyane donc ariko ni heza impamvu nge nahagiye nuko hanyibutsaga mu Rwanda naho dufite imisozi muri Vancouver hanyibutsaga mu Rwanda ni kure yahandi ikindi kiza cyane ntabwo hakonja nko muri Ottawa no muri Toronto kuko ubukonje bwo muri Canada narabwumvishije ndavuga ni musakira ahantu hashyuha so ni ukuvuga ngo winter ntabwo yacu ikomeye cyane ariko kubera climate change irimo kugenda iba turimo kugenda nyine turabyumva buhoro nk'ubu ngubu ntabwo habaga you know snow it didn't snow ariko bitangiye kuza ariko kiza cyo muri Vancouver ni uko iyo uri mu mujyi hagati urimo kureba imisozi nko muri winter hari igihe hano mu mujyi haba hari nka summer izuba rihari wareba ku musozi ukabona snow ni bya mbere hari igihe waba uri muri winter hariya ku musozi ukaba uri muri summer hano ukaba uri tuvuge wenda nko mu mujyi wagira hano hakaba hari spring ikindi kintu wenda cyatumye wenda nkunda muri Vancouver cyane ni imvura yaho imvura iragwa cyane nka hano so hari utwo tuntu wenda tugenda nyine tunyibutsa hano mu muco so Vancouver hano itandukaniye n'indi mijyi yo muri Canada nuko the population yaho iva muri Hong Kong kuko abenshi bahageze
Hong Kong bayisubije ubushinwa muri 1997 niba nyine ntibese so barahari benshi kurusha tuvuge barahari benshi kurusha iyindi miji yo muri Canada so hari gihe wende uhagera ukumvugeze nko muri Korea Senson go ubwo muco nyine turabufite cyane ni hafi y'Ubuyapani nkunda kujya mu Japani hajya buri mwaka ubwo biramfasha kujya mu ndege akunda ariko nanone na amasaha 10 wambuka inyanja you know uri abamazi z'ukunda utagwamo indege filime bahakora filime nyinshi cyane bakora filime donc bayita the Hollywood of the North so iyo uri muri Vancouver ya ba tuvuge abastari benshi bakina muri filime urababona barimo kugenda ku muhanda barahakunda cyane kuko iyo bari yo nta bapaparazi baba bahari bagenda mu muhanda nyine bisanzwe nta kibazo so abona urababona cyane ku muhanda ya nubwo n'icyo navuga kuri Vancouver naho ndahakunda cyane ni heza tugana ku musozo nsigaje ibibazo bibiri icya mbere kibanziriza cya nyuma niyihe message uri buhe urubyiruko by'umwari kuri muri diaspora by'umwari kuri muri diaspora hanyuma natubwire uburyo coordinating harakazi usanzwe ufite muri Canada hari noneho nakazi ufite hano mu Rwanda reka nkita akazi nubwo ufite abakozi mukorana hano ariko nakongera ngo monitoring uyibamo ubigenza gute message kuri urubyiruko hanyuma nuko coordinating ibikorwa byawe hano cyane reka mere ukuntu nkora izo coordination kuvuga kuko nabyo birahuje kuko utangira umushinga wanjye ntago byari byoroshye kuko ntabwo mba hano ariko ndimo ngiyewe ndimo gushaka uburyo abandi hano cyane kuko niwe namaze imyaka 24 ndimo gukorera igihugu cya Canada ndumva isaha igeze kugira ngo nkorere urwatobyahe igihugu cyacu kandi nanone nkurikize ubutumwa perezida wacu aduha ni ukuvuga ngo ukuntu mbigenza ngende umuntu ukunda gukoresha technology cyane ikoranabuhanga ndabikunda cyane na mbere yuko Zoom iba ikintu abantu bose bakoresha ni ibintu twakunze gukoresha nena gutyo company twayihimbye urugero tugitangira mu kwezi kwa 11 hari harimo kuba competition ikintu nakwita an incubator protection icyo gihe yabaga hamwe na tuvuge na hanga ahazaza baciye muri ESP partners nayo yo ishyigikira urubyiruko rufite ibitekerezo byiza bya tourism ubwo tuyigiyemo iyo competition byasabaga umuntu uri hano ngira imana mpura n'ubitwa Julia Gihozo abazadukurikira kuri show yacu bazamubona twahuye afite imyaka 19 icyo gihe igitekerezo aracyumva vision arayumva ati ya byose araduhagararira nozane heza araduhagarara kandi abikora neza ntabwo nari impari icyo gihe ndibuka twari turimo gutegura plan and strategy twabikoreye kuri phone twakoresheje WhatsApp ariko byarashobotse kubera ko ntabwo ari nka kera ufite phone mwakorana nuko ugomba guhindura ukuntu utekereza so ubwo rero my message ku rubyiruko cyane rwo hanze niba utaragera mu Rwanda please ngwino usure u Rwanda ngwino usure u Rwanda ndahari kuko akenshi amakuru mwumva amwe namwe ugomba kuza ukagera hano nawe ukareba u Rwanda kugira ngo uzagire your own assessment sibyo niba utaraza ngwino niba kandi warahageze garuka wirukanka cyane muri covid kuko isi irimo kugenda ihinduka Afrika irimo kugenda ihinduka ariko ndumva in the next 20 years u Rwanda hano ruri kuko ni Singapore ya Afrika ahubwo izanarusha na Singapore kuko vision y'umukuru w'igihugu cyacu uyumva ugeze hano iyo ugeze hano urayumva kurusha wenda no hanze nawe urayikurikira so niyo message navuga abari hanze
nimuze abatari baza abaje nimugaruke ariko nanone mugerageze mwige kuvuga ikinyarwanda nimugiye muvuga icyongereza gusa cyangwa igifaransa cyangwa igishinwa nimwige ndabinginze nimwige ikinyarwanda nuko tuzakomeza kandi tugerageze nanone tunakundane dushire ubasha hamwe twese yego ikibazo cya nyuma mbaza Shima ari nawe washinze ikigo zani heza nk'umuntu wa muri diaspora nyarwanda by'umwihariko akaba muri Canada muri Vancouver hari byinshi wabonye mu buzima bwawe nkaba ukiba hano mu Rwanda cyangwa wavukiye muri Kinshasa no mu bihugu wagiye unyuramo n'utuzi wakoze dutandukanye mu bigo bikomeye ku isi ndetse n'umugwa washinze ikigo cyawe mu Rwanda niki ubuzima bwakwigishije ni rero somo ry'ubuzima wasangiza abarebye ikiganiro cyawe benshi cyane ku isi ndabizi neza ko hari abari hano ariko hari n'abari hanze mu hanze Rwanda kwari byinshi ra ya somo rikomeye rimwe rihatsandi you have to be humble mu buzima uca bugufi yeah nibyo navuga muri make you have to be humble ibyo mbivugiye iki yubaye humble ubasha kumva a lot of ideas ha muntu hejuru yonde no kuvuga abantu bose bafite ikintu bakwigisha yego buri muntu wese afite ikintu yakwigisha yego cyane cyane niba uri muri diaspora niba ufite ubuzima wumva ko wenda ari bwiza ntago bivuga ko abari mu Rwanda nawe adafite ubuzima bwiza tuvuge nko muri buryo so you have to be humble kugira ngo ubashe kumva ideas abantu bose baguha kandi nanone ukunda igihugu cyawe kuko at the end of the day twebwe turi abanyarwanda ahangaha ni iwacu so nicyo navuga nicyo kintu ngiye nize mu byose nagiye mbona you have to be humble ugacisha bugufi reka dushimire by'umwihariko Shima tunamushimiye ku gitekerezo yagize ntakigirire mu mahanga ngo akiryamaneyo akakiza hano mu Rwanda namwe mbashimire by'umwihariko mwe mwari by'ikiganiro nshimire diaspora by'umwihariko ikomeza kwerekana umutima ifite ku Rwanda cyangwa se ubushake ifite bwo kugaruka mu Rwanda no gushyigikira u Rwanda imbaraga dufite tuwa mugani nkuko Shima yabivuze tugashyigikirana tukaba hamwe hanyuma umuntu ukeneye serivisi zani heza ubwo kuri social media aboneka ahantu hose hashoboka muri ayo mazina hanyuma natubwire ibirenzaho ngo uburyo umuntu yababona diaspora hari bazaza mu Rwanda hari n'abandi bari hano bakeneye izo serivisi bababona he cyane rwose reka ngo nongere akana aho ngo gato muri minota mike dufite mu gukunda u Rwanda niki ndagira ngo ndambwira abari muri diaspora n'abari hano yuko muri iyo myaka 24 namaze namashije kwandika indirimbo na Bruce Melody ikaba izasohoka uku kwezi iyo ndirimbo ikaba ari nka kintu nakwita nka reflection ikintu nari ndimo gutekereza kuri u Rwanda nakumbuye imyaka yose 24 so iyo ndirimbo izasohoka ikaba yaririmbwe na Bruce Melody mwese muramuzi twese tura Bruce Melody ni umuntu dukunda cyane ikindi kintu gito ngira ngo nanone mvuge nuko muri ibikorwa ndimo ikintu twifuza nuko you know badutera ingabo ku bitugu tuvuge nka ministeri y'urubyiruko n'umuco mu byo bintu turimo kugira ngo tumuze tugira natwe turimo gutera imbere burumbajije iki nari nkubajije uburyo badusanga yego so hari website zaniheza.com niho badusanga cyangwa zanistore.com nayo irahari kuri YouTube no kujya kuri @zaniheza kuri Facebook nayo ni zaniheza Twitter ni zaniheza ahandi ni kuri Instagram yo hakaba hari eshatu so niba uvuga igifaransa si tu parles français zaniheza akarongo kari hasi underscore fa mu kinyarwanda zaniheza underscore rw mu cyongereza nizaniheza so you know french english kinyarwanda byose birahari nimugera kuri site ya cyo nakongera no gusoma blog ikaba yitwa urugwiro hari byinshi mwasanga aho mwasoma
nanone mu ndimi zose tuvuga hano mu Rwanda no kuvuga igifaransa icyongereza n'ikinyarwanda yego Shima wakoze cyane namwe mwakoze kunyakira ariko ndagira ngo nshimire n'abandi bose badufasha mu mirimo yacu ya buri munsi namwe mwakoze kumuye umwanya